Ahangaha ndashaka kugira ngo nkomeze umuntu ushobora kuba yitakariza icyizere. Ntukajye witakariza icyizere, ishime, ikunde, icyo wita kwikunda, kuko abantu benshi barwaye imitima, abantu benshi ntabwo bikunda, abantu benshi bitakarije icyizere. Ahangaha ndasaba wowe turi kumwe turimo kugendana, ndasaba yuko nagukomeza kugira ngo we kwitakariza icyizere. Indwara isigaye iriho ubu ngubu, abantu basigaye barwaye imitima, bafite ibikomere bitandukanye. Icya mbere rero gishobora kugukomeza muri we, kikakurinda pressure, kuba wagira pressure, ni uko ubanza ukikunda, ukamenya uwo uri we, ukikunda uko uri. Numara kwiha agaciro, ukikunda, n'abandi bazagukunda. Komera, ushikame, we kwitakariza icyizere. Banza wisobanukirwe, numara kwisobanukirwa nawe abandi baramenya uwo uri we, kandi bakubahe, kandi baguhe agaciro, bakubahe. Ni ukuvuga ngo iyo utangiye kumva yuko wowe ubwawe wumva utikunze.